Mwaramutse Yesu ashimwe, turi kuri gusenga mama Ebenezer. Karibu dushyire Yesu hejuru. Igitondo cyiza kandi ahantu uri shalom, igihugu cyose uherereyemo, ramburira Imana amaboko, umwami yubahwe, Kristo yamamare. Nge muri kumva ni mama Ebenezer kuri mikro. Imana ihabwe icyubahiro. Shimwa mwami, shimwa uyu mwanya, shimwa izi saha tukuramburiye amaboko, shimwa tubonye tubyutse amahoro, shimwa twicaye bikemera, shimwa tukuramburiye amaboko tugushima. Haleluya. Turazindutse ngo tugusenge, turazindutse ngo tugushyire hejuru, turazindutse ngo twamamaze ubuntu bwawe, turazindutse ngo twamamaze ubudahemuka bwawe, turazindutse ngo tugushimire ukuntu dushujemo umwuka tugahumeka ku buntu, turazindutse ngo duhamye ineza yawe, duhamye imirimo yawe, duhamye gukomera kwawe mwana. Wakoze kuturinda ni mu buri wese n'igihugu aherereyemo, wakoze kubana natwe buri wese naho ari, wakoze papa, wagize neza. Ni ubuntu bwawe ubiduha, ni ubuntu bwawe tubikesha. Shimwa, shimwa ko ingingo zacu ziriho, shimwa ko tukibasha gutekereza, shimwa mwami, shimwa ko bitaduhitanye, shimwa ko ibyago n'amakuba n'ibibazo bitaduhitanye, shimwa ko ibyo twaciyemo bitaduhitanye, shimwa mwami, shimwa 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 Yesu, shimwa Yesu, singizwa Yesu, niwubahwe Yesu, nushyirwe hejuru mwami w'abantu. Haleluya. Urakoze mwami, urakoze gitare cyacu, urakoze we imbaraga zacu, urakoze we byiringiro byacu, urakoze we mugaba ku rugamba, urakoze we ntwari mu ntambara, urakoze igitondo, urakoze uyu munsi, urakoze kuri buri saha y'uyu munsi mwami, urakoze ubuntu wamanuye, urakoze imbabazi utugiriye. Amen, amen. Reka dusome muri Yoshuwa 5, Yoshuwa igice cya mbere umurongo wa 5. Yoshuwa igice cya mbere umurongo wa 5 haravuga ngo nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe. Nk'uko nabanaga na Mose niko nzabana nawe, sinzagusiga sinzaguhana. Amen. Nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe. Nk'uko nabanaga na Mose niko nzabana nawe, sinzagusiga sinzaguhana. Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusenge iki gitondo. Ibyari biduhagaze imbere, byari bituje kwinjira mu masezerano yacu, byari bituje kureba imbere icyerekezo cyaho tujya, ibyo byose bikurweho mu izina rya Yesu, tubivaneho mu izina rya Yesu. Duhagarare mu gusenga dutegeka mu izina rya Yesu. Reka kandi twongere dukureho abari baduhagaze imbere. Hari byari biduhagaze imbere, hari n'abari baduhagaze imbere. Abo nabo bavemo, bari batuje kugera aho tujya, kugera mu masezerano yacu, kugera mu mugabane wacu, kugera mu byacu. Ibyari bitwitambitse, abari batwitambitse bavemo mu izina rya Yesu. Nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe. Kandi turatura igitinyiro. Imana idushireho igitinyiro, igitinyiro cy'Imana, igitinyiro. Haleluya. Nta bintu bigomba gupfa kutwubaha uko byiboneye, bipfa kuza mu buzima bwacu uko byiboneye. Hoya oya oya oya. Kubera iki? Kubera ko Yesu yavuze ngo, ijambo ryatubwiye ngo nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iyi minsi yose yo kubaho kwawe. Haleluya. Aba ni abaduhagarara imbere babi, aba ni abaduhagarara imbere batunaniza, aba ni abaduhagarara imbere batubeshyera, aba ni abaduhagarara imbere kugira ngo ducogore, ariko ntituzacogora mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwami ndasenze uyu mwanya, ibyari bimpagaze imbere biveho. Yategetse ngo nibiveho mu maraso ya Yesu, mu izina rya Yesu nibiveho. Yesu Kristo, abari bampagaze imbere mu izina rya Yesu, batava ku mwuka w'Imana, batazanywe na Yesu, batazanywe nawe Mana, abo nibaveho mu izina rya Yesu. Bari bahagaze imbere yanjye banyitambitse, bari bahagaze imbere yanjye mwami Yesu, Yesu Yesu Yesu, batari muri gahunda yawe, batari batorejwe n'umwuka w'Imana.
nibavemo ntambuke mu mbaraga za Yesu, mu gukora kwa Yesu, mu buntu bwawe Yesu. Yesu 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 urakwiriye, Yesu urashoboye, Yesu urahambaye, Yesu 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 uri mwiza, Yesu Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Bana natwe mwami, bana natwe muri byose, bana natwe uyu munsi, bana n'intambwe zacu mwami, bana n'ubuzima bwacu, bana n'ibiganza byacu mwami, aho turi bukoresha uyu munsi, bana n'amaso yacu, bana mwami na buri ngingo zacu, bana natwe aho turi, bana natwe mwami, buri muntu wese bane nawe uyu munsi, ugumye kurushaho kubana natwe cyane mu izina rya Yesu. Yo haleluya, turagushimiye ntudusige, turagushimiye ngo sinzabasiga kandi sinzabahana. Turagushimiye mwami, twakiriye ubu buntu, twakiriye imbabazi zawe no gukora kwawe, twakiriye kugirirwa neza nawe. Ganza byose birakumvira mwami, tegeka byose birakumvira, icyubahiro kikugarukire. Ni wowe Mana ibeshaho, ni wowe Mana igira neza, ni wowe Mana yacu bwite. Turagukunda Mana, turagushimiye ko nta muntu n'umwe uzaduhagarara imbere mu kubaho kwacu mwami. Ndagushimiye kuko wabanaga na Mose kari kugiye kubana natwe. Ndagushimiye kandi kutazadusiga kandi kutazaduhana. Haleluya, urakoze mwami kubyo utwemereye, kubyo tubwiye muri iri jambo. Turanyuzwe, turanezerewe. Shimwa, shimwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimwa Mana, shimwa gitare, singizwa ni wowe Mana. Asante Papa, uyu munsi turabyakiriye, uyu munsi byomatane n'amazina yacu, byomatane n'ubuzima bwacu. Ko Uwiteka hagurutse kuvanaho ibyari biduhagaze imbere, ko Uwiteka hagurutse kuvanaho abari baduhagaze imbere, ko Uwiteka hagurutse kubana natwe, ko Uwiteka hagurutse gukorana natwe, ko Uwiteka hagurutse kuturengera. Urakoze Papa. Amen, amen. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer kuri mikoro. Wiba ari ubwa mbere wibuke gukora subscribe, dukore na share kugira ngo abantu barusheho kubyuka basenge. Ntiturutwe n'inyoni, ahubwo tugira abo tubyukije nabo basenge. Shalom.